Rwose Gakoma, uzajya uhamagara Makuzungu, Makuzungu kila siku. Mon cher ami, Bite mwana? ntabwo bizakunda. Umeze Ikintu gute cyose gikomeye ugomba kumpamagara kweli. Wapi mwana, byanze byanze none. Ntumbwire ko byakunaniye kubikora. Kizimya byanze, ndatega zivamo. Acha blague. Amezi gabaye aga mbana na feu rouge. Ariko wumve banza wicare mwana, banza wicare, banza wicare. Bikoye ureba se mwana na cyambana ese mwe? Wanze njya Uba wari imigwira cyangwa uba wari umugore koye? Ngaho mbwira, bimeze biti? Icyangombwa waragiye? Icyangombwa rero mwana, icyari gutanga kiya nawe urabibona iki Kigali. Noneho umugore neza neza yanze kumva ndangiza ukuntu byagize gutya. Kweli kweli? Neza, arambwira ati Yaranze icyangombwa? Neza, arambwira ati: "Wowe igihe cyo kukwandika ku cyangombwa nta kiragera." Urabizi ko umugabo aguye nda ariko bigenda akakumva cyane. Nifitiye akantu muri kamwe ngundaga nari mbitse kugira ngo umudamu nyine akomeze kumunambirizwa mu buriri. Cyari akantu nari nzanye ukanjanire nyine hahandi urambwira uje ugurishiriza iboro, ukangurishirize unzanire udufaranga. Uzana rwa rukweto se? Oya, inkweto ntabwo nayiguha, kagashati. Ngo agahe gashati? Ka gashati ka caguwa kamwe ka black kamwe. Kuri yo mu bukwe? Eh, kamwe ko mu bukwe nari nambaye. Mon cher ami, iriya shati yariciriritse. Oya, ndayico. Ubwo warabimbwiye ngo ni ishati wayiguze niba Ni ishati njo 2000. 2000 francs cyangwa iki? Kandi bimaranye 4 mois. Mwana, ibyo niwe ireka ibyo bintu ngibyo. Urabizi ko caguwa zabuze inaha, nje nagakuye igoma mu rero ukumva. Nje kajana mu isoko niba bamba amafaranga make ni nk'12,000, nje kandi ndabizi nje barakaguha. Noneho ibyo bibiri nawe ugure fanta. Commission. Banyanzanire ibyo bihumbi Reka 10. tubone tu. Reka ngazane ngwereke. Maisha ni ngumu sana. Ariko niba ariya ni kama ni boro ya bireri. Reka tubone kwanza. Ishati niyo mu birere ukumva, nje nayiguze 2000. Reka tubone. Utandiza bantu bo muri coko mwana, niyo mpamvu na Si cyane. Ni professionnel. Ni professionnel. Ishati. Kwambye ni umukara, nkaba mbona ni Iki se? Ni sans couleur. Sans couleur yihe iyi Sans shati? couleur. Iyi shati. Kwanza ni n'ikiragi, ntabwo nari nzi ko ifite Iyi shati? griffe. Iyi shati. Isanga griffe. Iyi shati, izina ry'Imana kaze kubwira sha na pifura yayikora. Iki se, iki? Sans couleur. Sans Iki? griffe. Butoni, butoni, butoni mwana, hakuyaga ko nawe utekuje urapfobya ibintu ngo tekuje urapfobya ibintu. Nja mbona usobanutse kandi urubu iyi shati ni urwa mbere, ni urwa mbere, imwe bitaga kamera na za Nairobi barayizingiye. Irebe hose ndana gutundura iracera ibyabya ni byabya. Irebe dore ngiyo, yirebe nawe, yirebe. Mungu wangu. Mbona ameacha blague kabisa. Chemise kama hii sans couleur, sans griffe, sans odeur. Akumva mwana, iyi ngo nda griffe, iyi ndari griffe ya grand père, ntabwo uyibona ko ari grand pa Griffe nda gani? iyi ngiyi Bubu. y'abasaza ba Bubu. kofi nibo bambara. Ariko utani mwana, utani ndeze ibishitani utongera kungangurira inzoka mu mbabarira mwana, ariko kankubaza. Kizi. Ay, buretse, wari wakunda umuntu akagira icyo akunda akakibura? Byajya kubaho? Kize, nukuba inshuti yanjye kabisa. Ongeraho ngo magara. Okay, magara basi. Magara basi. Magara ndunzigesha. Magara ba Magara pe. Magara basi. Mbagura ngwanaho muvana ngwanaho. Okay basi. Au fait, acha nikupatie 2000. Reka mbegwaye 2000. Bibiri bimwe. Bibiri kuko urumva sa garantie, Oya ni bro, sa garantie. Umva, umva, umva magara, ndaribi ndaribi makuzungu woyibitse. Sa garantie. Shiramo gutya. Ni sa Shiramo ndaribi umbereza, ariko Sans couleur. utazambera umunyoni mwana, utazambera injyajya z'injyamirizi z'i Sans Kigali. odeur, sans griffe. Nukomeza kugenda uri kwicisha make mwana, baratuma bagakwima nago ngaho. Wenda aribi nduzanjyage ukumva uzakureho agawe bw'ubukomisiyoneri agahanda ugambe mwana, ugambe pe. Kwanza anaine. Reka mbe ngwaye make, ugenda ubeho neza n'umudamu, hanyuma Asante bose. Genda ubeho kabisa. Genda ubeho kabisa. Kuko inshuti yanjye. Kabisa. Asante bro. Asante tena courage. Courage kari muri covid ariko mwana buryo ubunanginiye mwana. Izina ry'Imana ubunginiye kope mwana. Kandi nanje ndanza kwirengagiza izina ry'Imana. Ningibona uzakijyaho no izina ry'Imana. Asante mwana. Courage. Umva. Naje kanga kubite ndebe ko nagira ngasenga ndi hano. Uri kumva ninkubita senga ndi uhagara bagabaga maze kugwira. Asante mwana. Uri kibino gushira amaboko mu mufuka. Kabisa. Wewe ngubitira guco nanje ngubite ku tuno tutafari. Tukote. Kureba. Ariko sekizi wowe wadura reka kujurandiranja ko. None se ko agatotsi kari kanyifatiye none dururanganga. Ugasinzira gucya se hanze kandi gucya ku kibambasi. Ese wogira ngo nje he ko nta n'umuriro uri muri iyi nzu kubizi ko tumaze iminsi 3 tudacana wagira ngo ninjiremo gute kandi harimo umwijima. Wiriwe gute se basi? Nyine ndaho wendesha umutwe nje ndikumva nta bintu byo kuvuga mfite. Umva basi mbabarira ukumva reka ko ibintu byo kwigira gutyo byo kumera gutyo hari akantu ukundagana kuzaniye rwose humura. Fora nakari. Sheri ndumva nta mwanya gw'amagambo mfite mbabarira rwose umpa amahoro ndi niruhukiye aha ngaha. Okay ngaha ndari niba ushaka kuruhuka akira hasi kano kaburushete urikumva akira ajya nawe akira sheri. Akira n'izina ry'Imana ajya. Ariko ndayo nshaka ntabwo uri kubyumva. Nda burushete ushaka? Nta burushete nshaka mbabarira. Weho n'izi feruje? Akira n'izina ry'Imana. Ako si wambabariye. Ndashaka ngubwira nabi koko. Ihangane ujye ukamenya. Mbabarira ariko uje nico kintu nje ntago ngishaka. Kirimo kirananukira. Burushete? Sheri. None se uratwite? Ndatwite cyangwa turatwite? Nje nawe turatwite ntabwo ari njewe njenyine utwite njenyine. Uratwite? Impamvu burushete ntabwo ndi kubukunda muri iyi minsi mbabarire rwose sinkibishaka. Ndagira ngo uhite ufatiraho mpe n'akagakomisiyo kanjye kuko ndakeka ibintu noneho byaragenze neza. Harya n'agakomisiyo k'iki ko ndakirwa naguhaye pase y'umusheri ndakubwira ngo nibiramuka biciye kuko kandi turi kuvuga ngo afite ibintu by'ibisambu by'ibyangombwa tuvuga ko nibiramuka biciyemo uzampabone nibyo rero nshaka ngo ese uri kuvuga bya bindi by'igipimo cy'ikawa cyakizimya nta cyubu cy'ubusa wavuze ko nyicaye mu ruru rugo ameza nega akabaga amaze kurenga nyicaye aha ngaha ataranyandika ku gipimo cy'ikawa byagenze se bite ko twari twapanze gahunda neza twayujuje doda ubwo tugiye kumbwira ko ngiye kuroba umubu ubanza ibyo napangaga byose byarapfuye umva nyine nakomeje gukomeza nyine gutegereza mbona ntabwo nyanditse kuri ico gipimo c'ikawa natekereza ko nzahita mbonaho ica kabiri ubwo niko guhita nyine mpomba guco kuko nanamubwiye ko nyine nta cangombwa c'isambu mfite. Ukimara kubimubwira se ni ukuvuga ngo yahise yanga kukwandika? Nyine mbimubwiye vuba kubera ko mperutse kumenya yuko we hari ibintu utarimo kumbwira. Umuntu afite icyangombwa uraje murasezeranye muravanze umutungo none uratangiye byagenze se bite ku buryo atagomba kukwandika? None si ibyo mwasezeranye ibyo ntibirimo? Nyine twasezeranye ivangamutungo ariko nk'uko nje ntago nzi ikintu kizimya ari kumpima uko urumva njewe nasezeranye mvuga ngo azahita nshira ku gipimo c'ikawa ahubwo njewe maze kubona ko naje kumenya ko ntwite. Wiki uratwite? Naje kumenya ko mvubujije ahanga umvubujije ngo tujye kugurisha iyo sambu mfitiye icyangombwa mubwiye ko ntayo mbona abababaye mubashije nti si wowe ico gipimo c'ikawa uragifite sha nta kintu yigeze aransubiza niba gifite cyangwa niba nawe yaranciragaho nshobora kuba narayobye nkarinda ntwita. Ibyo nari nagutumye sinagutumye gutwita ariko Kujya muri diri urakajije ubundi izo nizo ngaruka. Uburaje ufashe inda ejo bundi ugiye gutwita. Uratangiye ngo urabwe nta cyangombwa ufite nawe ahita agukatira. Reba reba reba. Urabona bitagiye kugucumbana. Urabona imitwe zose napangaga kubona ziri gupfa. Nabera niyo gahunda ngiyemo bikaba bikugendekeye gutya. Ubwo nta n'isoni uratinyuka. Nena ubundi wagombaga kumubara neza, sibyo? Ibyo gutwi gutuka bubiretse. None hari n'abazimazemo imyaka ariko wowe ubyinjiyemo umunota umwe hama hamwe rero. None se mbigenze? Uratinyuka ugatwika. Feru ndeba turebane uratinyuka uratwita. Bura iyo watwise ibintu byarangiye nyine ubu ubonye zero mu gakino. Reka business zose zirahombaga doda. Wehira nagupfubanye bimwe bya mbere. Uragahombe basi usigarane nayo washoye. Wewe urahombye bimwe. Mbega injiji mbega injiji. Ubu se urabona aha ngaha uzabona ibigo uzaba hana yanjye. Nese uko ndamaze no kumubwira ko ntwite kumva njyewe ndabikorera wiki. Guhama hamwe. Wowe se diri yawe na wa musheri wawe biracarimo. Njyewe se ko ndi umu expert wazimbwira. Ese nyine doda wowe na ntuze n'uriya mugabo waruguririye kuri stress njaga ndumva bavuga ngo nambutiyaje ubushize ku munsi w'ubukwe bwacu wari uri kuba nishuri wawe nishuri wawe ko usibye nuriye. Ngeze ko mfite abasheri benshi ndi nkawe ugenda rimwe ugatahana inda y'inyarweye kare. Musheri wanjye nyine none se wowe uramuzi ahubwo ko numva utangiye ubimbaza abawe. Uramuzi? Uramuzi se? Doda ndeka. Niba unanamuzi ntabwo ngiye najyaho nibwo ndakurenganya kuko wa mugani tuzi abantu benshi ariko se niba ufite iyo ndumva byo ubu nawe umwibagirwe nye. Reka nze n'uwo kizimya noneho anagukwepe nko reka burya n'abasore nabo bazi umujyi noneho usigare wikanuriye kugira ngo si ubwo ngubwo ntagiye kurugusigamo agusigamo ahantu reba inzugi reba nta miriro ntayo. Urabona se udaswase?